Amaraso ya mama. Nabuze mama, mbura data, mushiki wanjye bamutenda baramwihakana. Ababikoze ndabazi, nzabashyira ku karubanda. Gusa nyuma y'imbaraga z'abatuye isi n'ibyo tubona, hari imbaraga z'Imana isumba byose. Ubu ubwo utangiye kundenza amavi, urumva nyene wabyimbye ushaka kundenza amavi kweli. Oya, basi ndikukwinginga, ndakwinginga. Urashaka iki noneho? Nyine njye ndashaka basi umuhereza igicumbikiro cy'inzu. Jewe nta macumbi mfite, ni ukuri ntayo, ntabwo ufite aho nagucumbikira na nyabwanjye. Ndakwinginze, ndakwinginze, basi mbabarira. Oh, ariko ntabwo uri umwana wawe meza. Ni icyemezo ko ari uwanjye se? Bitabaye, tubanze nkubwire. Basi wibagije umunsi wa mbere tuvuka. Mbese niba twarahuye se? Wirengagije ko ariho wanyambura sibyo? Papa yagendaga kumufungisha. Ubu ngubu ntufunze, ni muri gereza. None reba ibintu uri kunkorera, sibyo? None ejo bundi urebye bamaze gupfa, n'ibiki utangiye kunkorera, sibyo? Mbese bivuze ngo niba ntare niba warandengeye ntibamfunge, ujye uza ufata umutwaro wose ufite wikoreye uze uwungerekeho. Ugomba gufasha umwana wawe. Haujui kwenye naweka pesa kazi yake. Acha We, nikwambie acha rero. chukue zile pesa. Gusa ikintu tujya kumukorera, mfite ikigabo muri iyi minsi kiri kunkunda. Eh? Kandi gifite imodoka. Gifite n'imodoka n'inzu yanjye. Ega, Akana kwirirwa kajya kunkodeshereza, kakaza kanyemeraho ngo mva ngo ngende umugabo mwinzu. Reba ahantu Reba. nawe. Reba cya gihe uza kunsura mu rugo. Ngere. Kagusuzuye. Ngere Kanga no hanutse. Yanze no kugusuhuza. Uzi ukuntu byambabaje? Nahise mbwira, mva mubwire, inkwano watanze iwacu n'ubundi ntazo watanze. Oya. Ishema naziyeho ni ka kamodoka yaparitse mu rugo ukamperekeza. Kariya ko ukampa ivarizi. Kariya ko bakakodesha. Uzi ukuntu yaranyemeye ngo niye? Kariya baragukodesha. Yewe, umva, sinzongera. Umva, wallahi tena nari naraye ko ntazagaruka hano, lakini juu ya ile diru tulikuwa tunaongea na hivi nafurahi juu sikumkutana hapa, juu ningemkutana yambwiye. hapa ningemtukana mimi nafikana Uzi ukuntu jende. yambwiye? Eh? Ngo isi itarakaranga ngo imushakire ikirungo. Mufashe iki se? Ese baramfashije? Fata uwo mwana ugende umurere, niba ushaka undi se umwitirira, njye ntabwo mwemera kwanza. None se ndi kubakwinginga. Hari amafoto agaragara njyewe nawe turi kumwe se? Warafotoye? Hari inyandiko dufite yuko uwo mwana njye mwemera se? Tujye mu mategeko. Fridawusi, sibyo? Babarira mu buzima bwawe unyibagirwe, nifuza tunahura uzajya uhita wirukanka, ntazaguhemukira. Ariko ubundi buriya mama na musaza we bapanga kuki buri gihe iyo bagiye kuganira mpari banyirukana? Njye simbashira n'amakenga pe. Papa, mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Mwakomeye? Turakomeye. Amakuru y'iminsi? Uri ni meza. Meze neza. Njye nitwa Nyashya, iwacu ni Nyamasheke. Naje gukora akazi ko mu rugo n'aha ngaha, ariko nyine hari ahantu bandangiye, bari bamenye capati, none nahabuze muri izi karitsiye. Wese iwanyu ni n'aha ngaha ku buryo wandangira ko uwo mugabo? Dutuye, nanjye ni hano hafi. Utuye n'aha ngaha? Wese umugabo bambwiye ngo witwa Kazungu ucuruza capati n'aha ngaha, waba uhazi? None ngiye kumukaranga mbere yanjye, ikirungo cyanjye nakibonye, 7 miliyoni n'ice ngiye kuzikubita. Ukaye hariya nta kibazo. Umva, azagira icyo yongera kumbeshya. Azagume ku buribwe bwiwe hariya, nawe ugenda uryohe hariya, ariko Nari naryoha se? Azajya Murabizi inzobe, reba, wayibonye igiye. Kavatiri hariya. Umva! Kiriya kigabo kiravuga kavatiri ni ikibosi. Ni ikibosi cyane. Byataye. Ha, uzi igihe yanyirukanye? Kandi uriya tuzajya tuganira, wewe ntabwo ameze nka Uraza yanakwicaza kugura agafanta, naho undi ni ukuza yakweza ubushati. Ah, reka rero. Ubona musaza si ngo abana. muganira iki? Eh. Twigendere. Twigendere. Tujye kureba uriya mukomisiyoneri ko ari icyo atumarira. Eh, vizuri sana. Eh. Mu rugo baranyirukanye, nawe ngugeze imbere urukunyirukana. Ntakwirukana, urambaza iki se ubundi? Genda ushake aho ujya guhereza, urebe kunyangiriza ubuzima, sibyo? Ndetse ndi kubukwangirira ubwo kuruta uko wabunyangirije njyewe. Mbwangiza hehe se? Mwenyereza hehe se? Ukuntu ntabwo uyobewe ko ari wowe wanyambuye ubusugi bwanjye, umpesheje ishuri, ugeze ute ntabwo mufungiye? Ah, ngo nkwambura ubusugi? Ujya twabaye nawe uri isugi, jye nawe kwa ntabwo twanahuye muri se, hari n'amafoto hari ngo njye nawe nahuye nawe. Umva, fata ibintu byawe ugende. Nawe ubuze ibyo uvuga, utangiye kuvuga ko tutanahuye, njye nawe ntabwo tuziranye. Fata ibyawe ugende nyine, mvira hano. Urukunyirukana se ngo njye? Ndakukwirukana ugende. Nkuzaniye umwana wawe rero. Byanditse ko ari uwanjye se. Ndagenda njyenyine, usigarane umwana wawe. Musigana hehe? Hano. Ntiwibeshe ngo nkinishe. Ese ubu ntabwo atuye hano? Mwese kandi atuye, kandi bambwiye ngo ni Kazungu utuye hano, ngo muri izi karitsiye gutya. Oya, ntabwo. Batuye Nyabugogo, ngo ngende ngame capati. Oya. Mbona ari hano se, turi si Nyabugogo? Wapi, hano turi mu Gatsata. Kazungu ushaka atuye Kimisagara. None se ubu ngubu Kazungu ko bari bambwiye ngo atuye muri izi karitsiye, ngo ndabibwirwa n'iki? Wapi, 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 Kazungu ushaka ntabwo atuye hano. Atuye se kandi? Ahubwo kereka nimba hari utangiye gukorera hariya vuba. Hari hasi bakora amakeke. Eh, bakora amacapati, niho numvise ngo hari umuntu urimo gukoramo witwa Kazungu. Ubu ngubu wasanga ari aho bambwiye ngo hafi iwanyu ni muri izi karitsiye. Ni muri izi Ariko karitsiye. nubwo wambwiye izina ryawe? Nitwa Sumayira. Witwa Sumayira? Nese ko mbona wambaye gutya, urimo kuva hehe, umeze? Njye nkora hariya hirya, hari amakira bipangu niyo mbona. Kandi umbwiye ngo uvuye Nyamasheke. Oya, ntabwo mvuye Nyamasheke nyine, navuye Nyamasheke. Naje nangaha mu kazi ko mu rugo. Uretse ko mabuja nyine atuye hariya gutya. Hariya kwa kiriya gipangu gifite amarangi y'intuze. Hari? Eh, hariya hirya, urengaho gatyo gutyo ugahita uhagera. Wa mugabo ufite imodoka y'umutuku. Imodoka atari umutuku, imodoka ifite ibara ryenda gusa n'ubururu. Ese musore, Eh? ko mbona usa nkaho ufite ikibazo mu mutwe, bimeze gute? Oya, nta kibazo mfite. Ahubwo se nkusaba agaserivisi. Mbwira, Nimba nta iwanjye ari nangaha, uhora wicaye ahangaha se? Uburyo bajya bantuma wenda ahantu ntazi nkaza kukurangisha. Oya, njye mfite aho mba hano, nanjye hari umuntu nari ntegereje. Hari umuntu wari utegereje. Ese ubutaha basi nazagushaka nkakubona? Wazambona, nta kibazo. Wese iwanyu nihe muri izi karitsiye? Ukinisha iki se? Va hano n'umwana wawe. Yes, Ugende. urabona ndimo Komeza se nyine, ugende nyine, nijya kwireba abakiriya barimo kunywa. Jya hehe? Wagiye. Abo bakiriya bareta umwana wawe. Cana ugende ariko. Ndakwiyamye. Wagiye ukava hano. Ndakwiyamye, witsakuriza. Ubundi mwagiye mumenya niba mutera madamu, mukamenya no kurera abana. Aha kanya nyine urazamutse ugende uko ngwitira iwanjye. Ahubwo uyu munsi ni njye nawe. Ntabwo uva hano ngo ugende se? Ntabwo ngenda. Nahamagara abashinzwe umutekano bakakumvanira hano niba ushaka kugenda ku neza. Ahubwo byibaye byiza abantu bakaha hafi, noneho tukabasura. Asoni uko yagiye wananira, kibona wananira agiye ubwanyu. Cana. Umva, umva, ndakwiyamye, ndakwiyamye. Va hano ugende. Umva, okay, basi gakucishe make. Ntabwo ucisha make mvugana nawe wamaze Oya, kunyagiriza basi ubwonko. Fata ibikapu byanjye biriya. Urambwira uri kugenda, urambwira uri kugenda, tugende, fata hano. Basi. Nkumva iki? Ngaho mbwira ni iki? Uko ureba, uko undeba ukuntu umaze iminsi ikora, umwana aranyonka ntarya nyine, nta byo kurya twari dufite. Basi wambabarira, basi umuhereza n'akaguzi. Nta nebombo y'icumi namuha. Va hano ugende, nkubabarire Ndakwinginze, basi, ndakwinginze. Tangiye kunyangiriza imyenda. Ndakwinginze, basi nyumva. Ndekuza, ndekuza, ndekuza. Wanyumvise? Fata ibyawe ugende. Nasi urukunyira. Asa kutenda uri gushaka iki? Wafashe ibyawe ukagenda, ukamvira kuri butike nk'icurizo. Ndakwinginze. Winyanduza mwana, winyanduza. Aho tuba twagiye gufurisha imyenda mu wowe ukaza ukora utanafaranga. Fata ibyawe ugende. Kuangalia yule commissionnaire atupatie zile pesa. Lakini uri. Komisioneri na ulimpatia makuta mingi. Hakuna problem. Milio yote ni ya mingi. Wapi? Ni Na yeye kutafuta kilia biri mu unya sana. Ariko nzajya amahirwe karagaho ngo nikazamenye ko twahindura. Reka ntabwo yabibwirwa nande. Kari i Kigali maze na mushiki we uriya avuga yuko atazaherereye. Buriya twarabarangije. Urabona rero ntabwo najya kwakira ziriya miliyoni nambaye gutya. Kanambare neza nda. Ewa jishanje dada yangu. Na mimi nakuchunga hapa. Mimi nakuya. Nakungoja kabisa. Ese wanyu we ni muri izi karitsiye ku buryo wenda ntazajya mubona? Iwacu ni hano ruguru ku gipangu cy'umutuku. Handitseho ngo Yesu arakiza. Cyanditseho Yesu arakiza. Cya biragaragara ko wari umwana wo mu bakire. Nese nabonye uri umusore mwiza nyine, kandi ndabona nese nta kuntu twazaganira. Nta kuntu twazaganira. Ahubwo reka ngende mabuja ataza kumva. Urahamenya se kwa Kazungu? Cyangwa se wandangiye? Ni hariya muri uriya Ariko kiriya muryango. kintu kiriya bakita ngo iki? Kiriya kintu cyubakiye kimeze nk'akazu. Iriya rero bayita sitasiyo. Sitasiyo y'ibiki? Ya polisi se nizo njya numva? Oya, hariya batanga esanse n'amapeteroli. Irava vuba se. Mwagiye mutera inda muzi no muzareba. Nta musore utera inda, haguruka vuba. Nta musore utera inda se? Hamwe bajya kuba abagabo batabaye Hafi sigenda. Ntabwo ngenda. Cyane umwana wari kurira hano kuri butike yanjye atuma abakiriya batinjira. Ntabwo ngenda, ntabwo. Shaka genda, nta musore utera inda. Ntabwo ngenda. Genda se nyine. Genda, genda. Abo ni abantu baza bandesha umutwe, jyewe ntiyakira abakiriya. Sha, niba kubona hano kuri butike usubiza amazuru hano, nzakwereka impamvu. Shaburetse muntesha umutwe. Ubundi se bavajyana umusore atera inda? Karibu uratakiriya kaniyakira abakiriya. Reka ngende, reka ngende njye kwa Kazungu, Imana ntizongera kubijana. Nta kibazo, ariko wambuke neza, wambuke neza. Niko hapa nimekungoja, nimekuchunga. Nishakuona. Sasa naona hii bagi yenyewe inaleta makuta kama itoboke. Angalia mzuri. Ya, Zitaenea tu. Karibu jema. Siza vitano vitano basi na waza. Akaraza kujya muda. Kuya basi twende. Umugore ugiye gufata miliyoni. Asiduchunga dukose ba. Cyakora we. Umugabo wa Charles afite ibibazo ahubwo. Noneho mbonye ifaranga. Achana na ule bwana. Angalia hii bala. Inatoka wapi? Yakoze kamubwire.